Seseranya yarangize gasoza aho umuntu yabonye na nzira imana ibizifite nyinshi kandi bikora ititaye kugutenebuka kw'imitima yacu imana iseseranya yarangize gasoza aho umuntu yabonye na nzira imana iba ibizifite kandi bikora Vanisi Family TV narayibonye nge ndishima nezezwa ko ni mahanga uza gukenera azagusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo Kandi bikora ititaye kugutenebuka
Yeah.
Thank you.